kuri platifomo ye. Ariko uyu munsi uwari we wese bamwe yakiraga, bamwe yasabiye ubufasha, bamwe sabe yashyize hejuru, babandi yatumye ibitangazamakuru byabo bihostinga bizamuka, bamwe babaye abakire kubera urubuga rwa Sabe. Uyu munsi niba bamuhagurukiye. Umuntu agukunda mufite Samweli yari ahantu ku kanunga mutangarize ngo abahanuzi benshi twavuye ibona iwotage ku kanunga, ariyo mpamvu dusigaye duhanura ibyo tubwiwe, dusigaye twerekwa iby'abandi beretswe, kuko nta mavuta yo ku kanunga tukigira. Amavuta yo ku kanunga abahanuzi yarazimye, ntagakirimo. Ayo mwihembe yaragiye, amwe yo kwimika abami yaragiye. Niyo mpamvu uyu munsi usanga twese turi kwizenguruka mu buzima. Hari ibintu bibiri bigoye. Baramubwira bati umugabo bita Samweli yazamutse ku kanunga, yazamutse. Buriya rero umuntu wamaze kuzamuka ku kanunga aba arimo agera mu mavuta yo hejuru, mu mavuta y'agaciro, mu mavuta ahesha ibisubizo, mu mavuta ariko bita gucushumura, amavuta bita ibiza, amavuta ahagarika icyo bita umuyaga w'Isiraheli, amavuta ahagarika ikintu bita ubushobozi bwose bw'abadayimoni, amavuta ahagarika icyo bita imiyaga. Kandi amavuta y'Imana aya mavuta iyo ageze ku bantu abahesha agaciro. Amavuta atuma abana bavuka mu nda z'ababyeyi babo. Uwo bita Sawuli ihita imukubita ku ngoma. Sawuli atangira kuyobora gutyo. Cyakora agezeho icyo bita ubukire, bujya iyo umuntu Imana imusutseho amavuta harazi ibimurwanya, ibimwangisha Imana, ibimwereka yuko ari we mubasha, ibyo ayoboye ari we mushobozi, nta mana nta buzima. Mutangarize ngo mu byo ukora byose nta mana nta buzima, mu kugenda kugenda kose nta mana nta buzima, wayobora wakora ibyo ushaka. Amavuta ahesha agaciro, amavuta akura mu ishyamba agashyira ku bwami, niko Imana ikora. Reka ngutangarize imbaraga z'amavuta. Amavuta y'Imana iyo yaje, ubuyobozi ntabwo buva mu gihugu. Oya, ndagira ngo mabwire ngo amavuta iyo yaje, ibisobanutse byose bihashya agaciro, ibidasobanutse ikabivanaho. Gucika intege ntibizahagarara. Tukiri mu isi tuba dufashe igihe mu ntambara, tuba dufashe igihe mu makuba, tuba dufashe igihe mu makuba, bivuze ngo mu bihe bidasanzwe kandi bikomeye aho umwana w'umuntu ari gusabwa imbaraga kugira ngo abashe kubaho, nicyo gihe Imana idukorera ibitangaza binyuranye n'ibyo abantu batutekerejeho. Uyu munsi rero ni Karosi François Uwihoreye. Mu mateka menshi, mu byo ducamo, mu bigeragezo, mu byo tunyuramo, bijya bitworiya bitujyana imbere, kuko kugeragezwa ni ishuri rikomeye uwo ari we wese anyuramo, kandi waryiga utaryiga, uko wabishaka uko utabishaka, ubuzima bwawe niko bigenda. Byanze bikunze uzagira ibihe unyuramo, uzaca mu nzira, uzagenda mu bigeragezo, ariko Kristo muremyi wa byose, umuhamya ukomeye, ajya yakira ubwoko bwe bumutakira ku manywa na nijoro. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi rero ni François, ni Karosi, muranzi kuri Karosi TV, nubwo muri iyi minsi isa naho bitari kugenda neza, ariko muri iyi si, iyo turi muri iyi si biravuga ngo tuba dufashe igihe mu ntambara, kandi iki gihe tuba dufashe ni igihe gikomeye, ni igihe uwo ari we wese agendera mu mwijima cyangwa se w'icuraburindi, kuko byanze bikunze hari ibihe tunyuramo bitujyana mu mavuta cyangwa se bikatujyana mu mbaraga bitewe n'ibyo
twumva imana yagize neza mu kuduha gakiza ikaduha imbaraga ikaduha ubushobozi isi yatwanga abantu bakatwanga umubiri ukatugora ariko dufite imana ifite imbaraga zikomeye iyo uri mu mbaraga z'imana iyo uri mu bubasha bw'imana iyo uri mu bushobozi bw'imana hari ibintu byinshi biza muri wowe bikagutera kugira intege nke bikagutara westafolobrenai bikagutera gucika intege ariho umuntu wese ukorera imana akenshi atandukana nibigeragezo bitewe ayabigira nk'abandi yabasha kubigira nk'abandi ariko iyo winjiye mu mbaraga z'Imana keshi uzasanga hari ibintu Imana iba yarateguye ku buzima bw'umuntu hari ibintu Imana iba yarateguye ku buzima bwawe wowe unkurikira hari ibintu Imana iba yaragennye mu buzima hari ibintu Kristo umwami wacu Yesu aba yarafashe akabigira ibendera ibi uzabicamo ibi uzabinyuramo ibi uzabigenderamo aleluya ibi ngibi uzabicamo nibikugeza ahantu Yesu umuremyi wa byose yagambiriye kukugeza bivuze ngo uzahabwa uburuhukiro uhabwa ibyiza uhabwa ibyishimo biturutse yuko ibyo byose wabyakiriye mutangarize ko atari we mfura mu kugeragezwa nta nubwo ari wowe muhamya wo guhamya ibyo wageragejwe ahubwo Kristo wabambwe ku musaraba igorogota Yesu wabambwe niwe muntu cyangwa niwe mana igize ikaguha imbaraga ukabasha kunyura mu bibazo igisubizo gituranye n'ibibazo byanze bikunze ibibazo biganza kurenza ibisubizo cyangwa si ibyishimo mutangarize ko Yesu yagiye i Yerusalemu ageze mu nzira barangije abantu baramupfukamira baramuramya bakisasa imyambaro baravuga bati Hoziyana Hoziyana hahirwa umwami Kristo Bibiliya iravuga ngo bukeye barahinduka ni nako umuririmbyi yavuze ngo bati nabambwe bivuze ngo byanze bikunze uyu munsi ntabwo Yesu ari mbega wabaye yakubereye ikimenyetso ko niba baramusingije bagasasa imyambaro bati Hoziyana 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 hahirwa umwami Kristo bwacya bagahinduka ntacyo urusha Yesu ntacyo ndusha Yesu ahubwo umwuka w'Imana ihoraho niwusuka dushyira mu mavuta aleluya naho bitemera naho abantu batwanga ariko dufite agakiza naho abantu batuvaho ariko Kristo wabamwe niwe muhamya niwe muhamya niwe uduhamiriza aho abantu batari niwe uduhamiriza aho abantu batuvuyeho niwe uduhamiriza aho abantu batwise ibinyendaro bidayi bitu bintu byose bivuze ngo naje gusanga nta muzima udafite ubuzima nta n'umupfu utari mu bapfuye bivuze ngo ikigeragezo nzacamo nicyo uzacamo ibyo tunyuramo ibyo tuzacamo bituranye n'ibisubizo tuzahabwa kuko Yesu basasa imyambaro baramubwiye bati ni wowe hahirwa Mariya wakubyaye bivuga ngo icyo gihe ababyeyi benshi ngo utangarize ko bifuje kuba bari kuba nabo mu bantu banyuzwemo n'umwami Yesu ariko ahangaha harimo ibibazo harimo ibigeragezo harimo amakuba harimo kurwara harimo gukena harimo gusonza harimo lowadifo harimo byinshi ariko abazi Imana ya bazakomera nibamara gukomera bazakora ibintu by'ubutwari icyo bita ubutwari bivuze ngo iyo ukomeranye na Yesu ukaba mu mwanzuro wa Yesu ukagendana na Yesu ukumvikana nawe ukagenda nkawe ukumva amagambo mbega aramuririmbye waririmbye aravuga ngo nkunda kumva amakuru y'umurwa uri kuratageri ibyago ni ukuvuga ngo umucyo uhoraho hantu mutangarize ngo aka gaciro n'aka kantu twifitiye kitwa amavuta benshi barakabuze ntabwo abantu bazadukunda kuko na Yesu ubwe baramwanze ntabwo abantu bazatwitaho bazadukunda igihe gito
kubera yuko muririmbye araririmbye aravuga ngo nishimiye ko data wa twese yandikishije iby'urukundo rwe mu byiza Imana yavuze byose nakiruta yuko Yesu ankunda. Reka nkubwire, ntabwo bizahagarara, gurwanywa ntibizahagarara, gucika intege ntibizahagarara. Tukiri mu isi tuba dufashe igihe mu ntambara, tuba dufashe igihe mu makuba, tuba dufashe igihe mu makuba. Bivuze ngo kubaho kwawe ntabwo byatunguye Imana, kubaho kwa Karusi ntabwo byatunguye Imana, ahubwo se nishimire ko isi yaduta, ndetse bamwe tukibagirana. Ariko nkwibutse yuko kwibagirana kenshi iyo utabashije kwiyakira mu buzima urimanura. Ni bamwe wumva ngo umuntu yagiye kwa Makuza ariyahura, undi yagiye hariya Nyabugogo nkunda amahoro ariyahura, undi yagiye muri Nyabarongo ariyahura, bitewe ubuzima bamo bwamunaniye. Ariko nge namenye neza ijambo ry'Imana muri ukuntu rivuga, ndavuga ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima aguma mu butayu kugera umunsi yerekewemo Abisirayeli. Bivuze ngo Luka igice cya mbere umurongo wa 28, ntabwo Imana izahagarika kurinda abana ba, ntabwo Imana izahagarika kurengera abana n'intore zayo zitakira ku manywa na nijoro. Gutaka ariho gutaka no gutabara, gutabaza tuzi neza ko umuntu utabaza ari uwatewe, ariko utaka mbega ni umuntu uri kubabara. Akenshi njye muri ubu buzima nigiyemo amashuri menshi, niyo mpamvu iyo umuntu anyanze genda baranyanga bakanandoga bakangaburira n'ubu hari uburozi nkirutse bari bandoze mu byo kurya ndangije Imana irankiza ngira iminsi itatu Imana ngwaye ubwo burozi, ariko nyuma yayo Kristo azayunga ubuzima bwanjye akagira. Nkutangarize ko ubuzima urimo burimo bwinshi, hari benshi babuciyemo babunyuzemo babugwamo. Aleluya. Ariko twebwe abazi Imana akenshi barengerwa final. Imana igutabara final, ikagusubiza final, ikakugendera mbega ikunyurira aho bagutege, ikagenda igategura ibyo baguteze. Ari nayo mpamvu akesha barokore duhora dushima, nubwo inzira zafunze abantu baturwanya abantu badutesheje agaciro, ariko iyi Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo na Isiraheli ntabwo igicika intege. Iyo uyirwanije irakurwanya, wayitera umujinya, irimbura na byose kugira ngo ihe amahoro igihugu. Reka rero nkubwire ngo mebasi menyera abandi, menyera abantu mwene nyo, menyera bene wanyu, menyere so na bene wanyu niba ugize amahirwe yo kubatunga, ariko we kumenyera iyi Imana. Ntabwo Imana imenyerwa, nshuti yanjye, ntabwo iyi Imana imenyerwa. Wagera igihe ukumva ko ushaka kuyimenyera, wagera igihe ukumva ushaka kuyumva, mbega kumvikanisha ijwi ryawe. Ariko se nkubaze, umvaye ugira ngo aka gaciro n'utu tuvuta twahawe twaduhawe kugira ngo twishimire mu byishimo mu munezero twibifiti? Oya, Satani atishimiye yuko twishima, ntabwo Satani yishimiye ko twishima. Arasenya ifatiro zose kugira ngo abera bavuze induru. Uyu munsi nzanywe no kubwira wowe unkurikira ko Yesu uko yari ari kera, uko yari ari ndi mu bisubizo, uko yari ari ndi mu bibazo, uko yari ari uri mu bibazo, uko yari ari uri muri Vewit, uri muri Range Rover, dore ko kavugitse neza Range Rover. Iyo umushumba yasubijwe neza cyangwa umukire, so umuntu Imana ikuye ahantu irode ba, ikamugeza mu bisubizo.
akagera kuri Rehoboti atangira kuba Range Rover, imodoka nicaramo nkumva ndanezerewe ni Range Rover. Ariko nkwibutse umva mwene da shuti muvandi, Imana ni Imana. Ubusobanuro bw'Imana bivuga kwirinda kumva kuba ima. Ntanu namwe uzagera ngo wumve ugejeje ku rugero Imana ishaka, nta n'ahantu uzagera ngo wumve yuko ugeze ku gaciro Imana yaguhamagariye. Reka da aka kanya haracyari ibintu bibiri. Icya mbere, ese wowe wumva yuko Yesu yagupfiriye ku musaraba i Gorogota akabana nawe mu buzima bwawe, akagendana nawe mu byo uvuga byose, akamvikanisha ijwi ryiwe ry'ubutabazi, aleluya, akagendana nawe yumvikanisha yuko ari wowe mwana wiwe, ko biravuze ngo ni wowe mwana wanjye nkunda kandi nkamwishimira, bivuze ngo hariho kwishimirwa n'Imana abantu babishaka batabishaka, abantu babishaka batabishaka, hariho kumvirwa no gutabarwa, bivuze ngo aka gaciro n'utu tuvuta twifite no kubera Imana sha. Ahantu twari turi, ahantu turi, hari abandi, ahantu tubyenda hari abandi, ibyo ukora harimo abandi, ibyo uvuga harimo abandi, aleluya. Ariko ngo uwo mwana arakwira, arakura, agwiza imbaraga z'umutima, aguma mu butayu kugeza umunsi yerekewemo Abisirayeli. Ngutangarize, birashoboka yuko amavuta yawe, ibyo ugendamo, ibyo unyuramo, ibyo ukora, ibyo uvuga, ibintu byose nta gaciro bizagira bitarimo amavuta y'Imana. Nagira ngo nsubize amaso inyuma mwibutse. Hari umuntu bita Sabe Murungi, yagiriye neza abantu benshi. Benshi yakira abantu benshi kuri platform ye. Ariko uyu munsi uwo ari we wese bamwe yakiraga, bamwe yasabiye ubufasha, bamwe Sabe yashyize hejuru, babandi yatumye ibitangazamakuru byabo bihostinga bizamuka, bamwe babaye abakire kubera urubuga rwa Sabe, uyu munsi nibo bamuhagurukiye. Umuntu agukunda mufite icyo muhuriyeho. Ariko nusu, niyo mpamvu n'ijambo ry'Imana rivuga ngo nusubira inyuma n'umutima wanjye ntuzakwishimira. Hari ibintu bibiri. Icya mbere, ntabwo agaciro k'amavuta kagereranywa n'ibyo twirirwamo dukinira kuri YouTube. Amavuta hari abafite yo mu ihembe, hakagira n'abagira yo mu icupa. Gutangarize ko amavuta yo mu ihembe ni amavuta y'ubwami. Amavuta yo mu ihembe ni amavuta y'ubwami. Kandi umuntu ufite amavuta yo mu ihembe ntabwo wamushukisha ngo inzara yate. Umuntu ufite amavuta yo mu ihembe aba abizi neza yuko igihe cyo kwimika azimika. Kandi uwimikishijwe amavuta yo mu ihembe aba ari umwana, aba afite ububasha, aba afite abagaragu, aba afite abantu. Reka nkubwire, umuntu umwe bita Sawuli, Abisirayeli ubwo babwiraga Imana bakayibwira bati twumvikane we, natwe turambiwe, ibindi bihugu byose biyoborwa n'ubwami, natwe twishakira umwami. Icyo gihe Abisirayeli ngo bari bamaze igihe bayobowe n'abantu bita abacamanza, barayibwira bati nyakubaha Imana dukeneye ko twebwe uyu munsi uduha umwami. Imana yo mu ijuru itabura uko ibigenza, ngo mu icyo gihugu hari umuntu bitaga Sawuli, Sawuli wo kwa Kishi, yumvaga mbega hari ukuntu byari bimeze, ngo Imana ibimurebye isangana umusore ngo ari umuhanuzi ukomeye, iramubwira iti Sawuli ngo indogobe zirabura, buriya hari ukuntu tubuzisha ibintu kugira ngo twongere tuyisange, kandi cyangwa se twongere tubone agakiza na Imana itagu mwe mwirata muri Range Rover, muri Vewiti, mu Maravafo, mu bintu byinshi. Menya neza ko Imana ntabwo ari umuntu, Imana si umuntu. Imana noneho ngo icyo gihe ngo ifata Sawuli ngo indogobe zo kwa Akishi zirabura, zimaze kubura ngo Akishi anyurokwe
na Sawuli anyura ukwe bajya guhiga indogobe cyangwa sifarashi reka mu bundi buryo twivugire gutyo bamaze kugenda igihe bagendaga ngimana yari yateguye umugambi wo kwimika umugabo bita Sawuli kugira ngo Abisiraheli bahabwe umwami bari bakeneye noneho ngo ibwira Samweli ngo Samweli yaranu kukanunga mutangarize ngo abahanuzi benshi twavuye ibona iwotabwe kukanunga ariyo mpamvu dusigaye duhanura ibyo tubwiwe dusigaye twerekwa ibyo abandi beretswe kuko nta mavuta yo kukanunga tukigira amavuta yo kukanunga abahanuzi yarazimye ntagakirimo ayo mwihembe yaragiye amwe yo kwimika abami yaragiye niyo mpamvu uyu munsi usanga twese turi kwizenguruka mu buzima hari ibintu bibiri bigoye ikintu cya mbere ni agaciro k'amavuta agaciro k'icyo bita amavuta ubundi amavuta yishakira abantu amavuta agaciro k'amavuta amavuta ageza kuzanira abantu amavuta kwinjiza mu mana amavuta kwinjiza mu mana ukayigeramo neza amavuta kwinjiza mu gakino kagakiza amavuta kuzanira Imana amavuta yirukana abarozi ndavuga amavuta y'umwuka we amavuta ajyaza nicyo bita power ukagira imbaraga zikwariyanti imbere zikugeza ahantu hakomeye buriya mutangarize ngo abenshi bakunda Satani iyo uvuze Imana bararakara impamvu abenshi bagiye bava ku bantu ngo kuko bavuze nabi twagiye duhamya Imana tuyihamya abantu batabishaka niyo mpamvu yuvuze ugatanga ubuhamya bw'iby'Imana yagukoreye benshi birabarakaza mutangarize ko Sawuli akimara kuzamuka umusozi ngo aragiye ageze kwa kukanunga ngo ageze muri icyo mu gihugu arabaza ate se twabarizaho Uwiteka ko twabuze indogobe kandi nkaba nshaka kugira ngo ibintu bigende neza ngutangarize ko amavuta yishakira igisubizo amavuta yishakira igisubizo amavuta yishakira ubuhamya amavuta ahamya Imana mu mavuta umuntu yakira ibisubizo mu mavuta umuntu yakira ubuhamya bw'abantu Imana yagiriye neza noneho ngo birangije Sawuli aravuga ati sawa njye ubwanjye ntabwo biri buze koro ahita abaza ati ninde muntu twabarizamo twagishirizamo Uwiteka inama aramubwira ati kaburiya uwo muntu uri muri iki gihugu ujye ubasha kuvugana nayo icyo bita kuvugana nayo buriya rero amavuta azana Imana amavuta atanga agaciro amavuta ahesha agaciro amavuta agendera mu muntu amavuta ndakwifuriza amavuta amavuta kubita abacwezi amavuta arimbura abarozi amavuta akuraho sanyabindi amavuta yirukana zakarande mu miryango amavuta arimbura ibintu byananiranye bikeme mu izina ryande rya Kristo Yesu noneho ngo birangije ngo Sawuli baramubwira bati umugabo bita Samweli yazamutse ku kanunga yazamutse buriya rero umuntu wamaze kuzamuka ku kanunga aba ari magera mu mavuta yo hejuru mu mavuta y'agaci mu mavuta hesha ibisubizo mu mavuta ariko bita gucushumura amavuta ngo Sawuli Imana yari yamugambiriye kumwimika mutangarize ngo ubuzima bwawe ntibuzahagarara Imana itarakugeza ku gisubizo cy'ibyo yavuganye nawe abantu barakaritse agakiza ariko nkwibutse ko Yorodani gukama yamaze iminsi nkwibutse ko inyanja itukura baganditse Uwiteka akababwira ngo nimuntegerereza Mose agaterera umusozi Imana ikamubwira ngo mwana wanjye Mose genda ubwirira Abisiraheli bihangane nzaza Imana ntabwo bamaze urugendo rwawo ruva mu Egiputa bagera i Kanani bagenze imyaka 100 ntabwo uyu munsi Imana ifite ubuhamya buto tuyiziho ubutabazi nimuhumure izaturengera Imana izaturengera birashoboka ko agaciro k'amavuta gashobora kutaza birashoboka ko agaciro k'amavuta ushobora kurebuka kabura ariko agaciro k'amavuta kagira igihe uyu munsi niyo mpamvu
ndakubwira wowe unkurikira, wowe umva ko kuri Caros TV ari cyane itafite agaciro. Uyu munsi Yesu ni umwami, waremererwa n'ibikugerageza, ariko amavuta arizanira, amavuta azana Imana, ariko icyo bita ubugume bwirukana Imana n'umwuka wera akagenda. None umva rero, ngo Sawuli agezeyo, Imana ibanza gutegura icyo bita inyama. Inyama we Imana iziguhe mu izina rya Yesu, nanjye Imana izimi. Uyu munsi amavuta agomba kuvuga. Amavuta avuge, amavuta avuge. Ndashaka ko amavuta y'ubwayo yivugira, amavuta yivugire. Bantu baduca intege bakagenda uko bashaka, bagashaka gutanga ibiguzi kugira ngo ntitukabeho, ariko Imana yaturengeye, nta muntu wadusubiza inyuma. Ngo icyo gihe Sawuli aragenda ajya kubonana n'umuntu bita Samuel. Samuel akimara kumubona aravuga ati, okay sawa, mbonye ko Imana ishobora byose, ibyo ivuze byose birasohora. Arangije ngo amuzanira, ngo atuma umugaragu amuzanira icyo bita ukuguru n'ibya. Ngo arangije aramubwira ati, witekanye antegetse kukwimika ukaba umwami w'Abisirayeli. Uwo munsi arimikwa. Mutangarize ko Imana ntabwo ifite uburenganzira bwo kukugira nabi, ahubwo ifite uburenganzira bwo kugutabara. Abantu batugira ishyari bakatwanga bagashaka n'uburyo baturimbura, ariko Imana ni urukundo. Ngutangarize yuko wagukunze ni umwe, ni Yesu. Abandi bose bazaza ari inshuti zo ku ruhande, ariko Yesu iyo yaje byose biremera. Noneho icyo gihe ngo Sawuli arimikwa, hari rya jambo rivuga ngo Imana yimika Samuel, nako yimika uwo bita Sawuli, ihita imukubita ku ngoma. Sawuli atangira kuyobora gutyo. Cyakora agezeho icyo bita ubukire bujya, iyo umuntu Imana imusutseho amavuta harazi ibimurwanya, ibimwangisha Imana, ibimwereka yuko ari we mubasha, ibyo ayoboye ari we mushobozi, nta Mana nta buzima. Mutangarize ngo mu byo ukora byose nta Mana nta buzima, mu kugenda kugenda kose nta Mana nta buzima, wayobora wakora ibyo ushaka, banza Imana ibe namba one. No, ba number one, iri Imana ya mbere, uyibanze imbere mu byo uvuga byose. Ubundi ngo urebe ngo ubuyobozi bwa Imana irabuhesha agaciro. Sawuli muri Imana ngo Imana yumva umugabo ngo hari uwo bita mbega hari umugabo wananiye Imana, ngo iramubwira ngo genda urimbure umwami bita Hagagi. Bagagi bariho mu bihugu, Bagagi bariho mu madini, Bagagi bariho aho dutuye, abami Bagagi bagira ubutunzi, bagira abakobwa beza, bagira ibintu bifatika, ariko Bagagi Imana imaze kubanga, Imana ikwicira Gagi, ngo Imana ihita ibwira Sawuli nk'umuntu w'umunyamavuta, amavuta arivugira we. Reka mbabwire, ni ukuri amavuta yigirira agaciro. Noneho ngo iramubwira ngo zamuka, manuka genda urimbure umwami Hagagi, kandi mu kumurimbura kwawe ntusigaze n'ikintu na kimwe. Ngo agiye ngo afata umwami Hagagi aramuhisha, afata intama nziza, afata inka nziza, afata abakobwa beza. Ngo arangije ngo arababika, ngo bica abananutse, ibinanutse byose babimara mu gihugu, ariko umwami Hagagi baramurokora. Buriya rero dufite abantu barokoye Hagagi. Aho kugira ngo hafungwe ibigomba gufungwa, hari gufungwa ibyo binyamwuka, bya bindi bihamagara Imana, amavuta akaza, ubundi icyo bita amavuta arivugira. Amavuta ahagarika icyo bita ibiza, amavuta ahagarika icyo bita umuyaga w'Isuheri, amavuta ahagarika ikintu bita ubushobozi bwose bw'abadayimoni, amavuta ahagarika icyo bita imiyaga. Kandi amavuta y'Imana doniko idala bosifo lambeda aswadabre, aya mavuta iyo ageze ku bantu abahesha agaciro. Amavuta atuma abana bavuka mu nda z'ababyeyi babo, ata mbega ibitaro byinshi bikavamo abarwayi bagakira,
ababyaraga babuze ibise amavuta ahesha ibise ngutangarize ngo amavuta ahesha umuntu kuzamurwa mu ntera amavuta atuma wari mudugudu aho umuyobozi w'akagari amavuta atuma wari warabuze nubwo buyobozi bwo mu kagari ahita ba minisiti amavuta ahesha agaciro amavuta akura mu ishyamba agashyira ku bwami niko Imana ikora reka ngutangarize imbaraga z'amavuta amavuta y'Imana iyo yaje ubuyobozi ntabwo buva mu gihugu oya ndagira ngo mabwire ngo amavuta iyo yaje ibisobanutse byose bihashya agaciro ibidasobanutse ikabivanaho niyo mpamvu biravuga ngo uzakuvuma nzamuvuma uzakubaha nzamwubaha nzogeza izina ryawe Imana ijya yogeza izina Imana yogeza izina ngutangarize ko Imana yogeza izina ryawe kandi ikuzamuye nta ukumanura ingabo zatera ari nyinshi ngo ziguhungure ariko Imana ikaguhishurira ibintu utarabimenya noneho ngo Sawuli ngo afata Agagi uwo mwami ngo aramurokora arokora n'abo bakobwa bose Imana ituma Samweli amubwira ngo genda umbwire Sawuli ngo kuki wafashe Agagi ukamurokora nari nagutumye kumurimbura raza aramubwira ati gutamatama numva no kwabira kw'inka no kurira no guseka kw'abakobwa beza n'umwami Agagi kuki wamurokoye ati nukuri byose nabikoze Imana iramubwira ngo yara yuyu yarayoboye imyaka itatu iramubwira ngo ajye nguciye ku ngoma nyihaye umuturanyi wawe bita Dawidi arwana naho ngaho okwa Yesaya mutangarize yuko Imana igiye gupimira ku bantu nazanye ijambo rivuga ngo Agagi wawe Yesu amwice mu izina ryiwe kandi agaciro k'amavuta kawe kagaragara uyu munsi nibyo koko duri i Yerusalemu ndetse aha mu cyumba cyo hejuru niwe dukeneye kuba abahanuzi bavuga butumwa nta gaciro tugifite mu madini aho dusengera n'ahandi hose tuzakorera ariko Imana iri muri twe iri muri twebwe ikibi tubwira n'imirimo igenda ikora arawasome bonegre abayivuga nabi bayibeshyera mubagira inama barekeraho ntabwo kuvuga Imana nabi byatuma uzamurwa mu ntera ahubwo Uwiteka Imana yacu umuremyi usumba byose umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba nagusanga gutabare nagusanga guhimbaraga nagusanga gusubize nagusanga kwangerere ubushobozi nagusange wongere ugirirwe neza nagusange onawesa bone codre so alafawa sibe igihe insengero zifunze ubutayu bufunze ahantu hose hafunze ariko Yesu ni muzima Yesu arakora Yesu arinda abana be ntabwo bivuze ngo duvuze induru dutagaciro twamburwa ijambo twamburwa imbaraga hoya ntabwo bikwiriye dukwiriye kuba abana b'Imana ku munsi w'isabato dukwiriye kuba abana b'Imana ku munsi wo gusenga kuko muri rimbyo wa 62 mu gakiza yaririmbye aravuga ngo ndetse n'umwana mutoya nuzi gusenga Imana ntabwo azagira urwa azafashwa no gusenga dukwiriye gusenga Satani ataraza dukwiriye gusenga Satani ahari kuko imbaraga Satani afite ntabwo azadushobora twubatse ku rutare urutare twubatseho ni Kristo Yesu kandi uru rutare urwicayeho umuntu ururimo neza ntabwo azanyagirwa kandi umuntu ururimo neza ntazahinda umushyitsi uyu rurimo mu rutare rwitwa Yesu ntabwo imiyaga y'ubukene izamukoraho azagera hafi nari ijuru ritabare hari umurimbyi wari bigeraho ngo ijuru riratabara ni korari ndagira ngo mbabwire ngo rero murakoze
Jewe nitwa Faransi wihore Karozi ndakomeje mu mavuta ntabwo imana ari imana y'intambira kibi ahubwo ni imana y'inyembaraga nakubwiraga ko Sawuli yafashe uwo bita umwami Agagi aramurokora wigira ibyo urokora wigira abo witsa wigira bukiza ngo abandi ubasubize hasi ahubwo ikiza zamura bose ntabwo uzuzakugira neza wariwe ntabwo uzuzaguhesha agaciro wariwe ntuzuzakuzamura wariwe ntuzuzakushyira mu mavuta wariwe ntuzu umuntu uzabasigaraho akurerera ntabwo uzi umuntu uzagufasha uyu munsi waba uri muri Canada uyu munsi waba uri muri Amerika waba uri muri Oceania waba uri mu Burayi waba uri muri Europe waba uri impande zose waba uri mu Bubiligi waba uri muri ahariho hose isi yose ahuri ntabwo uzi neza ejo wagaruka mu Rwanda Karosi akajyayo uko waba waramufashije nuko uzamufasha nuko wamufashije nawe akagufasha akanagufashiriza urubyaro ntabwo uyu munsi rero uyu munsi ni Karosi uyu munsi ni wawe unomo ejo ni Karosi ubuzima bugenda bucuranguka bukongera bukazamuka dore duhora gutya duhora tumanuka tuzamuka ni gutyo nyine muri ubu buzima ntabwo Imana yadutumye kwangana yadutumye kuba abanyarukundo reka nkutangarize yuko turi kumwe mu biganiro byacu ni ijambo ry'Imana rifite umutwe uvuga ngo kigeragezo cyose uko cyaza ntabwo kirusha Imana amaboko kigeragezo cyose uko cyagutera ntabwo bivuze ko Imana izagutakaza yavuganye nawe yuko izakugira neza yavuganye nawe ko izagutabara yavuganye nawe ko izaguha ubugingo buhoraho humura humura iragukunda izaguha ijuru izaguha ubuzima izaguha imibereho izaguha gutabarwa mbonye Imana igutabara mbonye Uwiteka Imana azamuye ubwoko bwiwe kandi yongeye gufungura insengero nyinshi agiye guhesha agaciro ijambo yavuze ntabwo Imana izatuma agakiza gakavangavangirwa kuko Imana izakora igikomeye kugira ngo itabare abana bayo ngushimire nitwa Faransi chaka kumpamagara kagirana inama ari ubufasha ufite bwo guha Karosi ni 0783 5633 warangiza tugakora umuno murimo twibereye mu mavuta nge numva nshaka kwibera mu mana neza Yesu aguha umugisha kandi aguha ubwami bwiwe